Yeah, right. Iyi natwe turatangiye. Wabo bakubwiye twinshi, wajya kubona ngo sinzi ngo inyarwanda zigiye zitandukanye, tukuzane noneho Sekibi. Tugiye kureba episode ya mbere Sekibi kuva ku Murage TV kuri YouTube channel, jya dukurikirana buri munsi ndetse na Nikama Kawaida. Sinzi mwajyaga muvuga ngo wabonye umupolisi ngo yihorera ku bw'impamvu runaka utazi. Dutangiye amashyamba yo hakurya muri Kalahari. Aya mashyamba ubona kenshi kugira ngo uyabone mu gihugu nk'iki ngiki gisanzwe, ugisanga abantu b'abapusha bagiye batandukanye, biba ari ikintu gikomeye. Katurori turatangiye episode ni ya mbere, dutangiye kandi ku munsi wa none. Dutangira hakuno amashyamba ya Kalahari, hari abahungu babiri barimo hakuno. Murara wanjye uriyongera. Nkubwira mani 10 ni umurara. Kumbe ko ari inkoba ebyiri ziri ahangaha zirimo kugeza ko bagenzi bavuga ku bintu bijyanye n'ibicuruzwamo kugeza ko bacuruza. Umva man, uyu munsi ni deal kuri deal. Aho umuzigo wambirije byataye. Man, uyu muzigo wangoye. Kumbe ko arimo kugeza ko bavuga ngo imizigo yabagoye ku rundi ruhande. Hari abandi kugeza ko babitegereza. Bazanye umuzigo bari mu mashyamba, bageze amashyamba ya Kalahari. Noneho kandi uyu we nawe afite undi mushoramari agiye kugeza ko yamushyira kugira ngo amushyire ndetse no iyi mari. Abandi baryamiye amajanja n'amatwi ndetse na reka turore ngaya basi. Icyo mbashaka ni amafaranga mwana. Ibyo kuza kumbwira ngo sinzi ngo munyema none reka maze ndebe ko namuhamagara aza dusange hakuno. Ubundi deal za mbere zikinirwa mu mashyamba nk'izi ngizi, iyo atari ugutwara ibiyobyabwenge, aba ari ugutwara imbunda cyangwa se ari ugushimuta abakobwa. Yewe nyakubahwa, twageze muri ka gashyamba. Nakubwira amashyamba yo muri Kalahari. Ewa kano twicaye pe. Ntago yiza binyeka ariko ngo birimo. Deal ntago yayinyeretse ariko boro irimo. Nimba ari boro bwoko kikurikira. Izi ubwo wenda simbizi. Ntago mbizi ariko nawe nyine urabyumva. Shike ubwo ibindi mwabivugananye. We banzu hagere. Sawa nari. Nari bi boss. Twumva ngashika mu kanya nyine. Subyumva boss. Sasa uyu mutipe nubwo nawe asa nkaho yahamagaye undi mushoramari, nabo arashaka iboro kugira ngo nawe yisubize. Burya ikirara kirangira undi. Undebere. Man ngiye icyo nkeneye ni ibiceri tu. Man ngiye ndeba amafaranga. Iyi mugabo sinzi cyamfana na master P. Ibyo kumbwira ngo boss ntashaka azana ngaho ariko ngiye icyo nshaka ni ukuyacyura man. Nyakenyerereho man. Yoroshye kugira ngo umuntu abigeze inaha. Uzibara ahantu nayitegeye. Nayitegera uko bute kumbe. Nabwo ngo ayo mashyamba arimo n'abandi bantu babategereje. Birasa nkaho hari abantu bari bamenye ko ndetse muri aya mashyamba Kalahari hano hantu bisa nkaho hari abantu bakunda kuza bakahacuruza ibintu by'ibiyobyabwenge bitandukanye. Reka turore. Aya basi. Ndetse na Nikama Kawaida. Iyi nta mikino. Robert there. Nakyo yabonye twinshi bakise Sekibi. Iyi ni episode ya mbere. Sasa mubaje none se abangaba nibo bashoramari warunzaniye bagiye kuza kugura iboro. Abo wiwe arimo kumusobanurira ko boss aje. Kumbe ariko amasura yakuziye. Ko mugenzi wa mbona atari seri ba. Arabona mugenzi we ntabwo ari seri. Ibintu ntabwo bisanzwe. Reka turore. Aya basi. Kumbe mu bintu bisa nkaho biriho mvuze ko ari akagambane sinaba mbeshye. Kuko mugenzi we no kubona abagabo barimo kugeza ko baturuka mu mashyamba ntabwo yigeze abyitaho. Kandi ufite igikapu ahangaha, ufite igikapu kandi ntabwo ashaka kugira ngo arekure igikapu. Yewe turagira ngo tureke igikapu bugumye hamwe kumbe ambush. Mama bamuteze agatego ngo ni imari bagiye kumwereka kumbe ni agatego. Bugumye hamwe. Worazana imari mukayinyuza forode sha ahangaha mugira ngo muzane imari mu baturage mutazi sha ibyo mutwaye. Zana turebe. Kumbe ku rundi ruhande buriya abapushayi ni benshi bagiye kureba ko umugabo abacuruza ibiyobyabwenge. Katurori. Aya basi. Umugabo abacuruza ibiyobyabwenge ninde wabikohereje ntago muzi. Ni abagabo barimo kubaza muri bande. Roko defense muri abadaso kumbe dore inyuma. Kumbe uyu nawe afite mugenzi hano hafi. Murashaka kuturya imari tuyizanye sha tuyivanye kure kwigeza mu mashyamba Kalahari birakomeye. Uwa mbere hasi muzansange Karembure. Muzansange Karembure. Uyu nawe ari ufite igikapu hano mugeremo kuzirika. Mugeremo kuzirika igikapu bagenzi sinzi. Ntugomba kuducika. Kwa kundi wizera mugenzi wamara kumwizera. Katurore. Aya basi. Katurore. Nakubwiye ngo wabonye twinshi, uve kuri niba bajya kubwira amashyamba turimo ni amashyamba ya Karahari. Bamwe barashaka imari, abandi barashaka kwibambura, barashaka imari, abandi barashaka kwibambura. Ntabwo biri buvemo, ntabwo biri buvemo. Wowe kunyambura imari, muranyambura imari kama nani? Nakwe arabambura imari ndetse n'abandi. We nare ndakupfusha banoza, ntabwo wari uhari. Banoza ni wari uhari nani, nta mikino nkaya. Basi nabyo ni episode ya mbere yako bise ngo iki? Sekibi cyangwa se ukwihorera k'umupolisi. Ese umupolisi uri kwihorera ni kuziya mpamvu yihorera? Katsorori, aka ni agace ka mbere nakubwiye, we dukurikirane ngabo. Abanyagwa nabo barazizi, abanyagwa nakubwiye ngo nabo barazizi. Murashaka imari kama nani? Imari nabyo ndi kwifunzo, ni wari uhari, ni wari uhari iki wewe? Aka kanyama nimba kambaye beto mu maguru, nimba kambaye iki, ndebera nawe ndebere dore kwanza kwishima mwana, sinzi ikintu nkore, sinzi ikintu nkore, ngabanje kwishima ibirenge. Oho, hello Katsurori. Aya basi ngabo ansa hakuno arwari waguye kao yakangutse yibaza se ndi centre de santé, ndi muri Minagri ndi. Uyu yabyutse umugabo baramufashe gusa baje gucuruza ibiyobyabwenge, bari bamuteza agatego. Mu kumutega agatego umushoramari ugiye kuza kugura iyo boro ntabwo twe twamenye ngo ninde. Gusa Katurori arakere Robert Mwumva ndabakunda ndetse na Nikama Kawira, kandi wabonye twinshi mwana. Umunyagwa yarankuyemo zingaro, ariko ntaribi mwana, ntaribi. Aya basi reka turori. Gusa nanjye nkakubwira ni twarebaga episode ya mbere ya Sekibi, abari bakarimo harimo Abuba ndetse na Volte na Sekibi ndetse nande na Hono na Kwizera. Abo bose uzajya basanga muki muri Sekibi cyangwa se kwiyora k'umupolisi. Akazodi karakambiri nukwiye gucikwa n'akazodi kandi ka kabiri nako karaje vuba. Navuye ngo ni buri munsi uzajya usanga ku muri Umurage TV aho kuri YouTube channel. Wibuka gukanda subscribe ndetse comment na sharinga, kandi turabakunda ndetse na kama kawaida. Mwari kumwe na Robert. Alright, nucikwa na episode ya kabiri. Yeah man.